Isezerano. Aka gafi, aka gafi umuntu yakaburungusha ubwo umugore agiye. Umutima ntuzawugira. 14h akaba atari yataha. Mungu wangu. Ubundi njyewe nze ntigahamagare numve. Yesu we! Karibu. Chéri! Bakaza neza, mboga ziza. Ka! Karibu. Ese utampanya n'amacinya? Nari ngukumbuye cyane. Ko wabaye igisukari bajyanye. Ubundi usanzwe ndi mwiza. Ariko waraye mu nzira, wahuye na bisi na embouteillage, byagenze gute? Cyangwa? Nari ndakumbuye akazi k'amabere. Uba Yesu. Icara hano, icara hano, icara hano. Ariko rero nawe uzanyibuza. Icara hano. Uri gutona ikarago, wabaye iki? Umva. Uri kuyicarira kandi rwose uzimye neza utaniga ariko. Ese kabiri kangahe nkunize? My baby, uzi ukuntu nari nkurovinze byataye kumva. Ariko n'ubundi urabizi ko dusanzwe dukundana. Turakundana sha, urumva? Ubundi ni wowe rwose, abandi ni ukubeshya. Ese ubundi Ese uri kujya he? Reka. Icara hano gutya, niko ubu nari nkonje. Si ureba se? Si ureba? Kandi uzanyibuza. Oya, ubundi ngiye banyita Batilda Shit, urumva muzehe bakora, ukumva ngomera nyange wowe nyegera tu. Uzi noneho ukuntu naraye nduse? Naraye nduse twarabanye, twibera muri Amerika nyine, twarakize, narahindutse umuzungu. Noneho wowe uragenda nyine kunagushukuka, byari byararangiye. Narabaye magagari. Si wumva se? Ariko n'ubundi ndi kugenda nzamo, ndi kugenda numva mbyibuha, ndi kunepanepa. Uzi ko maze kumera nka matera Dodoma? Si ukubera ngese? Ni ukubera wowe sha. Yego rero umva. Ariko nawe uroroshye, umeze nk'umuneke. Si ubizi se? Noneho do nuze ibaze ko nanze kwimakiya, ahubwo chéri, zino maquillage zirashaje pe. Zirashaje izi, turagura izindi, ariko ibi bintu ntuzajya ubyisiga uje kundeba. Oya, utazantera korera. Oya, kandi ari byiza. Ego. Ndabona nanjye nsigaye ndi icyo gihe aho mari guhura nawe rero, urumva ndi kugenda ndabagirana, urumva ubundi ndi kugenda nkukuraho irangi kubera iyo nzu, iyo nsare yawe yitamuye nk'iy'imbarabara sha. Ongera usekeho gake. Ubwo wansomye. Ntabwo nagusomye neza nako kanyinya. Nyongera ye baba data we, ubundi iri ni ryo juru rito bajya bavuga. Hanyuma ikindi? Ikindi gikize. Chéri, ndagukunda cyane, urabizi. Usibye ubu si ngewe rwarusha kugukunda? Uzi ko ngiye kuzahwera ahubwo buriya y'umunsi urenze ntakubonye, numva ntangiye gususumira. Uzi ko nshobora kuzarwara paralysie ahubwo mu minsi iri imbere? Oya, noneho mama nagiye Ubundi kumva se twakwibanira sha, ukambera? Nese twa Oh! Si ako kantu mukumva? Urareba ukuntu umeze, urimo icyororo kizima rwose, ushobora kubyara umwana w'umumetisi. Umva, uzi mama abyara abana se? Iyo ndebye ntundeberaho. Urashinguye sha, uri ikigwerere rwose mu izina ry'Imana. Urumva, ubundi ntabwo nahisemo nabi, nuko nari narayobye, nako nari ndi mu nzira nyine za aho uri, rwumva uri igitego. Kandi nanjye nkusezeranyije ko Uzamenya. mu basore bose bariho, ibaze ko mba numva ari ibikatsi, mba numva nta basore babarimo, ari ibintu by'ibishushungu, ni we wenyine wa mbere. Noneho ari njye ntekereza ko na Yesu ubwo ahagaze aha, urumva akikohora, nawe ukikohora, bakampitishamo umugabo kabisa w'igihanyanyaswa, uzi ko nakwihitiramo wowe? Rahira. Yesu namutera ishati. Ariko ntabwo wakumva uburyo nkori mva niva mu inganzo, urangiza ukatakata ibisi. Noneho Yesu, uzi ko Mana ni ukuri mba numva nta wundi musore, kandi ndagusezeranyije ni wowe tuzabana. Bitabaye ibyo nziyahura mpfe, icyo gihe uzabana n'undi ntakiriho. Urajya kwiyahura usize gute kandi Imana ngo tubane nyine? Urumva ngomba kuguha ibikoresho byose bibura nyine kugira ngo ube umugore. Simbifite se? Harya chéri, warumbwiye ngo urashaka ko tuzabana bakakubyarira akana. Ukambyarira imfizi y'umudugudu. Sumbi kubwiremo agasiko ye. Ese ugiye he? Ako gatafari kavunje. Chéri, wikwirirwa wigora uvuga ujya kuzana n'iki n'ibyahehe, chéri. Uri gutinda wowe. Haguruka umuhobere, ndatwite, byarakemutse. Nazanye na ka kanoza bipimisha iyo batwite. Ndatwite, ndatwite. Gabanya nyine nanjye mbanze mbashe kujya muri mood neza. Wicaye hano nitoke cyangwa uri kunyinisha? Oya, ndatwite, n'akanoza nakazanye. Sure? Ibu. Icara hano nkwereke. Uratwite? Iyo, ndatwite kandi nzabyara umwana musa. Ahubwo ese ubu nzamubyarira mu Rwanda cyangwa tuzaba twaragiye muri Amerika? Gira vuba vuba rwose, ntabwo nzabyarira mu Rwanda. Uratwite kweli? Iyi noneho kuri aho wumva noneho hari igihe umwana arira isuwe. Uretse kwanza, uratwite bya nyabyo? Sasa rero buriya rero ibintu byo kuburaga ntabwo njya mbikunda. Banza umbwire neza, uratwite bya nyabyo? Ariko si icyo utumva nicyo ndi, ntabwo uri mu nzozi, ndatwite. Umva, nicyo nasabaga Imana igihe wahera kuvuga ngo Uratwite? Ndatwite. Si ubu wanteruye ukansimbagiza? Eh, umushuti wanjye, kumva, ubundi njye ntabwo njya ntera inda. Buriya ndi mu bantu bikingije kudatera inda rwose. Ahubwo ibyo bintu ahantu uri kubikura simpazi. Nafashe urukingo rwo kudatera inda, none ngo uratwite. Nese hari undi muhungu ndyamana nawe? Ntabwo bigushimishije? Ah, itonde, onapoza abagabo ntuzi ko zihari. Amatelefone yanjye utanayiba. None se ushatse kubirangiza gute? Utumije nanagirira n'icyokere, mbabarira cyane. Dore zinga iyo mitambiko yawe usohoka. Kandi ntwite umwana wawe, ubizi ko nta wundi nza hano nje kureba usibye wowe. Ni wowe wafunguye urambumbura, ntiwasanze nyibumbye? Ibaze iminsi yose namaze ngenda ntagataga. Ubu ni ukuvuga ngo ngendana n'umutiri ntabizi. Umva, nizere Buretse gatoya, buretse gatoya. Nizere ko uri kwikinira. Buretse gatoya. He. Wowe iyo witoye ukagenda umanika ukuguru kose ahantu hose mu muhanda, urwumva, warangiza ukaza ngo ugenda gutenda gute se? We, umva Batisi. Atanto. Atanto, ibyo bifaransa. Umva, ndekura Batista, ndekura Batisi, wandekuye. Fata n'ubu bushwambagara bwawe, fata bite go. Bati. Fata aya mahabara yawe usohokane jya. Ese ubundi ni gutya wowe wabigenza? Yemwe. Ubundi igihe Batista Reka wumva Batisi. Yemwe. Nuba n'ibi bintu uba ukora bitagukoze. Dore Usanga uyu ni umucengezi yaraye kuyobera hano mu rugo rwacu, urumva? Urumva kandi njyewe ubundi muzemba akora, ntabwo njya nkora amakosa. Uyu se nawe ni umupangayi? Uyu ni umupangayi, madamu wanjye. Wowe warangiza ukazana iyo minwa yawe ngo umupangayi. Wasugira umu Batisi, ndebera nk'ibintu nkoreye koko. Vana uwo karibu chéri. Ndekura chéri, ibi ni ibiki ndi kubona hano? Ngisafari inzu yanjye ugasigara wayisararanze, wayigize nk'iy'abasazi, induru mwazihaye abo hanze y'igipangu, nibo bari kubumva neza. Ese uyu ni umukozi wawe, ni musaza wawe, Sohoka. ni umupangayi wawe? Ubundi iki ni igiki kuri wowe? Sohoka. Cyokoze icyo ari cyo kuri wowe, nta kintu ufite. Niba ari n'umukozi ushaka wamwirukana. Sohoka, sohoka, sohoka. Ndekura Batisi. Uramusora umujyana he? Uranjyana Chéri, he? ni ibiki biri hano? Mbabarira umbwire, ni ibiki? Uyu yaraje Chéri. Uyu yaraje gusaba umunyu, kandi hano ntabwo ducuruza umunyu. We, umunyu w'iki? We, umunyu w'iki wowe utuzi? Ase gabanya amagambo nawe washyano. Ishyano ni wowe n'umugabo wawe. Urandutse. Sohoka, sohoka. Urandukira iwanjye wanjaya we, mbwira aje kurayari wanjye washyano. Avutica umuntu kandi bashobora kudufunga imyaka 25. Se wowe wasobetaya wandaya. Ndashaka kumenya ibiri kubera hano nawe. Gusa wareka nkagusobanurira. Nsoba, icara hano unsobanurire ni ibiki biri kubera hano muri uru rugo. Ubundi njye rero umuzemba akora, mbonye umukobwa anyituraho nk'iyagati. Ibyo bya muzemba bakora ndabikwiyana. Uri papa w'abana, ujye wita amazina y'abana bawe. Ese ufite n'abandi bana? Ndekurira umugabo we. Ese uyu ni umugabo wawe? We, umva nkubwire, nakubashye, ceceka rero. Ni ibiki bikubera mu rugo rwanjye? Uyu mukobwa rero Ntabisobanuro. Cyangwa urashaka nkwifungira? Waje kuntera iwanjye nkwifungira? Njye ntabwo nazaga muri uru rugo nzi neza ko nta mugore uririmo, ahubwo ni imitwe n'amayeri ahimbye kugira ngo inda yanjye ayange. Gabanya ayo makerere, reka ngusobanurire ukuri Imana, sibyo? Reka ngusobanurire. Ndakubwiye ngo cye ngewe ngisafari nkamara ukwezi mbazanira ibyo murya n'ibyo munywa, nzana amafaranga ngo dukunde tubeho neza, wowe ukirirwa uzana indaya mu rugo rwanjye. Nyine gabanya. Yego. Gabanya ngusobanurire, sibyo? Umva nkubwize ukuri rero Batista, narihanganye bihagije, ariko reka nkubwire, ndagira ngo nkubwire ko ngiye kwaka divorce. Oya, ariko se wakadivorce None kubera bajyaga babimbwira simbyemere. Kubera ino shashi? None ndakwifatiye. Ishashi ni nyina. Ndavuze ngo dekura umugabo cyangwa nkunage hanze aka kantu kameze nk'isandi. Akabanya ngo Wabona kameze nari wowe ishashi. Wishinjije ku mugabo wanjye. Urumva? Hanyuma se hano nari maze icyenda nzi ko wagiye wowe. Si wowe se waje kukuyaya? Ariko ubundi buranaga ni wowe wamwishingiye, ko mbona utoroshye muko. Ni Ko mbona isasu. utoroshye. Si kubibona? Ko mbona uri pombe. Ni isadunda. Isa Ni isadunda. Njyewe ukuntu byagenze, njye nigaga gutwara imodoka, urumva, mbura perimi mpita njya kwiga gutwara moto, noneho nkajya mpura n'aka kantu. We gira discipline mu magambo yo kuvuga. Ntabwo yakubwiye hejuru, ndiwambwiye ngo yaguteye, uravuga akantu n'agato. Uyu mugabo yasanze aho ngaho nyine, aranireta, ambwira ukuntu nta mugore agira ntaki, nanjye ndashyekerwa, ndaza. Yanzanye rimwe, ubwa kabiri yahise anyurira, ubwa gatatu si bwo yahise antera inda, si ubwa kane simbimubwiye nahise anyihakana. Ubwo se ubundi ubwo urumva ufite umugabo wa mubyeyi we? Atabura, reba ni kwa kundi, none se Ariko papa ahantu se naciye papa se, ibaze Cynthia wacu, ceceka, ibaze Cynthia wacu ariwe wakoreye ibi Abagabo koko bintu. Mwakwisubira. Ari we wakoreye ibi bintu, wakoreye umwana w'umukobwa. Ahantu naciye Ari nasanze umwana wawe. ni inzira We, ziba. nyabagendwa, urumva, ni inzira nyabagendwa yacibwa inyuma n'abantu benshi, urumva? Ubwo se wamenya ni yayimuteye? Tuvugishe ukuri. Wajyaga kumureba se utansize? Ntabwo nari imana ari ikintu nkwima. Wari uri mu rugendo kandi. Kajye mu buvumo, kajye. Umva ngo ubwize ukuri. Mbabazi. Ngewe nawe divorce. Oya, umva. Noneho umva ngo ubwire, urabizi ninjye ubatunze, ninjye ushebeka, ninjye utunuka, ndi guhiga Wowe uzantunga. buri munsi nkagenda. Wowe Icyo uzantunga. Kwirirwa wicaye Kwanza nibyo ushoboye. ntabwo wazi. Ntabwo kwicara biguhagije no kureba televiziyo, ukeneye no kundongora y'abagore. Mama. Yego, hejuru yanjye. Mama. Hejuru yanjye, kuko umwana ujya Mama. kubana n'uwacu koko. Mama, ko nshinzwe se uyu nguyu umwirukanye, ngenda ajyayo, ko nawe nabaga bamaze kumenya ko ntwite bagahita banyirukana. Ubu nari mu ngero, none asanze nari ndi guhungira ubwayi mu kigunga. Ngaho tekereza, ngaho tekereza. Najye kugwa ku gasi. Umwana wo kagwe mu buvumo, chéri, utazatuma nongera kurambura ikiganza kandi ubizi neza ko umwubaha. None se ndajya kurorongotana cyangwa ndaguma? Reka ngiye ngo usige muri uru rugo usigarane. Ariko se ubwo ugenda gute? Niko, ihangane, sibyo? Ndekura, ndekura. Mureka yigendere. Wahukana mu rugo rwawe koko? Urumva utabaye umugore w'inganzwa? Ntabwo ureka. Uganzwa mu Wigendere, rugo. wakoze ibyo ushoboye rwose. Ubundi wowe Igendere. usutamararimo hano, uwo musuti wa ntawe ukeneye mo hano, wowe wangaburiye, wowe ukabishobora. Data, ihangane mo bébé. Ese vaho, jya kubikorera uriya. Okay, tujye mu nzu, tujye mu cyumba Nkozi ibi bintu. Tujye mu nzu tubisoze. Cyakoze abagabo muri babi pe. Umugabo ni umwana wundi ko ndavuze ngo ndekura. Tugende se. None uri kumwirukana ngo ajye hehe? Arajya he? Reka kijye tukuroperamo hano. Ubundi yaba abamama bose bo kuri iyi si bari bameze nk'uyu mumama, abasore bose bameze nkawe, Bagenda. mugabo agahindura Ndavuze ngo imyitwarire, genda. hanyuma abakobwa nabo bameze nkatwe Ngwino, ngwino. dushukika nabo bagahindura imyitwarire. Abakobwa tugomba kumenya ko nta bagabo baba badufitiye Umva impuhwe, nkubwire mama. ikintu ngiye kugufasha. Ubundi wajyaga kwishinza ku mugabo wanjye, wowe ushakike umwana w'umukobwa ungana na ufite imyaka ingabo urengeje 18. Oya, nkuyemo isomo, ntabwo bizongera. Yaba nari ndokotse urw'ubu ngubu sinakongera, byahita biba amawe. Guma ahangaha ubyare, numara kubyara uzashaka aho ujya. Oya, nta kibazo, urakoze, Imana yo mu ijuru Kandi iguhe umugisha. ntuzongere kwishinza ku mugabo wanjye, umenye Imana, wihane.